Ngende umunyamakuru wa Kiss TV. Nitwa Kiss Boy Africa. Nagira mwibarize we bakwita nde? Njye nitwa Peace Smith aka Rapper. Peace Smith watubwire se ukora iki? Ko mbona usa nk'umuntu wateruye ibyuma. Ubundi busanzwe ndi umukinnyi wa filime nyarwanda, nkaba n'umuhanzi nyarwanda mu njyana ya hip hop. Filime wabakinnye muri izihe n'izihe? Yitwa Ibitambo by'Abazimu, Ibiva Hejuru, Nimba y'Ubugome, Mwana wundi, Gica n'izindi nyinshi cyane. Ubu duhuye mu gutambagira mu muhanda muri zino quartier. Waba urimo kukohe ujya? Twa turi muri shoti yitwa ya filime yitwa Kidasanzwe. Niyo twa turimo dushotinga muri aka kanya. Iyo filime wagira ikintu tubwira ko iyo filime Kidasanzwe kugira ngo tumenye ese iyo filime yemeze ite, ijyanye n'iki bigenze? Iyo filime ni filime idasanzwe, ni filime ya tekinoloji iri mu buryo busobanutse bugezweho. Filime y'ikintu kiba gitera abaturage kikabica kikabangiriza amazu ndetse n'imitungo itandukanye, ariko hakaza kuvuka uburyo bwo kukirwanya ndetse cya kintu kikabasha guhashwa. Icyo kintu kizaba kigaragara muri iyo filime cyitwa Kidasanzwe. Iki kintu kizaba kigaragara kuko ni ikintu kizaba giteye ubwoba. Ntangurira buri wese kuzayireba kuko ni filime nziza cyane. Urakoze cyane bwana Smith, rwose komeza ugubwe neza kandi ugende rwose amahoro. Ufite imbata? Oya, imbata ndayifite. Ufite imbata? Niyo mpamvu nawe usa nk'imbata. Okay, birumvikana wa mugani burya nk'uko byari byagiye. Burya niyo mpamvu cyane burya ko iyo umaranye igihe n'itungo runaka ugenda ufata imico yaryo. Urakoze cyane rwose, Nyagasani akomeza guhezagiye, nudapfa uzazuka. Murakoze cyane Kiss Boy Africa, Imana ibaho umugisha cyane. Ntabwo twawusangira rwose. Okay, nta kibazo. Ujyane n'ubundi dore nta mugisha wagiraga. Nta kibazo. Hano turi kumwe n'undi muntu ukomeye cyane muri sinema bamwita Umusaza Irunga. Ajya hagati. Murakoze. Nitwa Irunga Ronje, bazi ku izina rya Pasta Fake. Pasta Fake. Ese kuki bahisemo kukwita Pasta Fake? Babonye mu busanzwe usanzwe uri fake? Oya, ntabwo ubusanzwe ndi fake, kuko iyo mba ndi fake ntabwo baba waramenye. Pastor, ese hari abantu baba ujya ubwiriza nk'ijambo ry'Imana rwose ukabona barafashijwe bagiye muri mudu? Ubundi ijambo ry'Imana nta muntu wagombye kuribwiriza undi. Nimba ubyutse ukumva urahumeka, bakagombye kumva yuko Imana igukunda. Haleluya. None se nyakubahwa Irunga aka Pastor Fake, iyi filime mwarimo murimo mukora mbese murabona itandukaniye n'izindi filime twajyaga tureba muri sinema nyarwanda? Ni filime ubundi filime twakoraga ni filime iri drama. Ubu none zo turi gukora ni filime ya action, ariko none ya action iri kuri fiction. No kuvuga ngo ni ya filime okay, ntago nayivuga cyane kwa ko kigena nabamenye banga. Nabwira umuntu uzayireba ko ari indi bwoko bushyashya bwa filime bwinjiye muri industry ya cinema mu Rwanda. Tubwire izina ry'iyo filime kugira ngo uwo muntu ahana azayibona azahite avuga ati iyi filime kabisa ngo magwitana. Iyo filime yitwa Ikidasanzwe. Ese nyakubahwa Irunga aka Pastor Fake, mubona habura iki kugira ngo sinema yacu itere imbere? Ikindi abantu bapirata filime zacu z'inyarwanda mwababwira iki? Abo ngabo bapirata filime zacu z'inyarwanda nababwira ngo babe bapiratiza nyuma. Iminsi yabo iri kubarirwa ku mitwe y'intoki. No kuvuga ngo imitwe y'intoki ni rimwe kabiri gatatu kare gatanu. Nuko ngo babe barya ya nyuma kuko iminsi yabo yarangiye, ingamba zafashwe. Nuko ngo wapirase yarapirase, utarapirase byararangiye, ingamba zafashwe. Kunyuze mu ijambo nukuvuga ngo abantu mwaba mubazi? Turabazi cyane, ukumva turabazi, ariko noneho amazi yarenze inkombe. Muri make rero nimba amazi yarenze inkombe, ubu tugiye kuzitira inkombe. Amazi agume mu mazi, inkombe ziguma ari inkombe, n'ubutaka buguma ari ubutaka. Kuvuga ngo igihe cyabo cyarangiye cyo cyarangiye. N'undi wese wari ufite gahunda yuko yakora iki kintu agihagarika. Ese nyakubahwa Irunga, nk'akajambo kanyuma wabwira abakunzi bawe ndetse n'abakunzi ba sinema, ikaba ari nk'akahe kugira ngo abantu bakomeze
nk'abafanizi bawe wababwira iki ndetse kugira ngo sinema yacu itere imbere ikomeze ese ni nk'izihe ngamba twakomeza gufata nk'abayikunda n'abayikina? nagira ngo maze gukosora ntabwo ari ijambo ryanjye rya nyuma ko ntagiye gupfa ahubwo ijambo nyamukuru ryo kuri interview twahanye aka kanya ni ukubabwira ngo nibadushyigikire batubwireho amakosa ari kugira ngo tubashe gukora ibintu byiza kandi noneho ibihangano byiza muri no minsi bagiye kubibona akaba ari nayo mpamvu ubona turi kumwe n'abantu hano benshi cyane bareba ahangaha ese umusaza uyu muntu waba umuzi? ubwa mbere mubonye ese sinema nyarwanda waba uyizi? uyu musaza waba umuzi? yitwa nde? simbizi ariko usanga muri mu mafilime atandukanye ese wamusaba iki cyangwa se wamwifuriza iki kugira ngo akomeze kugera ku iterambere? namwifuza ko akomeza kwigira imbere muri filime nyarwanda kubera nanjye nigeze gukinaho filime ariko ndabura umusaza ni umuntu mwiza cyane ushaka kumutujyana se? ndamubajyana da ariko sinamujyana kubera afite umujyanye ariko ni umusitari. ese runga wamubwira iki ko wumva yagukunda? icyo namubwira ni kimwe mama nakwishima asante sana n'ikimenyimenyi murakoze cyane abaturage nawe mukomeze muryoherwe